nanjye ndavuga ngo birashoboka ko uyu muhungu yaba ari yaranyanduje, kuko naravugaga ngo ntawe nteze kwanduza, ntawe ntago nteze kubyara, ngiye gufata icyemezo sinzabyara, uyu mwana nta mwana nteze, uwo nari nakagombye kuba narabyaye yavuyemo. Kubyarira muri virusi numvaga bitazakunda ngo mbyariremo, numvaga iyo ntimba yo kubona umwana yaranduye, kumva ko namushaka yabona ibimenyetso akampaga. Abazi abarwanyi narabanze, wowe ni wowe nzakunda, wowe urigerekaho igisasu. Inshuti za Freemax TV ndabasuje mu bice bitandukanye murimo, kandi nizere ko mumeze neza. Muri kumwe na Ngabo Jean Pasteur, ni ka kazi kenshi kandi gakomeye dukomeje gukora muri uyu mwaka, aho tugenda mu bice bitandukanye by'igihugu dusura abanyarwanda mu buzima barimo butandukanye, tureba uko bameze ndetse n'uko bakora n'ibyo bakora uburyo babikoramo. Uyu munsi rero tukaba turi mu karere ka Bugesera, turi kumwe n'abakozi b'Imana, n'abakozi Imana yakoreye ibintu bikomeye, abantu Imana yeretse imirimo yayo ndetse nabo bakayibona mu buzima bwabo kugeza uyu munsi. Bafite ubuhamya rero bukomeye cyane mu buzima bwabo. Ni couple ibana ndetse imaze igihe iri kumwe, ariko mu kubana kwayo ni ibintu bikomeye cyane bari buze kugarukaho, batwereka uburyo Imana yakoze imirimo ikomeye kugira ngo babane ndetse n'uyu munsi bakiri kumwe kandi babanye neza. Yesu cyangwa Yesu ari ku ruhande rwabo. Mwiriwe neza bantu b'Imana. Mwiriwe. Makoroni meza. Muri Bugesera mumeze gute? Turaho, turashima Imana, turabona turi amahoro. Ino se akavura kari kuba cyangwa namwe izuba ryarakaze? Iki ni igihe cy'impeshyi, nta mvura ihari, ni izuba nk'ahandi hose mu gihugu uko mbitekereza. Ryandi rya Bugesera tujya twumva rikaze, bimeze gute? Rirakaze, ntekereza ko rirusha ahantu henshi gukara, bitewe n'imiterere y'akarere kacu n'amateka tukaziho. Hanyuma muri abakozi b'Imana, muri abakristu, murimo w'Imana bimeze gute muri iyi minsi? Ubu turimo turasengera mu rugo, kuko cyane cyane ubu ni muri guma mu rugo, turi gukorera Imana mu buryo butandukanye, mu gufasha nuko ubundi nuko turi gukora. Ntabwo umurimo w'Imana wahagaze? Ntabwo wahagaze, muri make turacyakomeje dusengera mu rugo, dukorera Imana mu buryo bufasha no kwitangira abantu mu buryo bwo kubafasha, turebye kuri iki cyorezo cya coronavirus kiriho. Yego, hanyuma dutangira aka dutangire mwibwira abadukurikiye bamenye turi kumwe n'abandi. Kamere kumutwaye? Yego, nitwa Niyijya na Premier, ndi umukristo w'itorero rya DPR mu Rwanda. Ndi umugabo w'uyu mudamu turi kumwe, dufite n'abana batatu. Yego. Njye nitwa Mukangamije Rasheli, nanjye mfite abana batatu, umugabo wanjye n'uyu. Nk'uko natangiye mbivuga rero, muri urugo rufite ubuhamya bukomeye cyane ndetse n'ibintu byinshi byo gushima Imana ndetse no kuyisingiza no kubwira abantu, muyereka uburyo Imana iri kumwe ndetse n'ibitangaza byayo. Ubuhamya bwanyu mu rugo, wenda katubuhere mumenyana, mwamenyanye gute, guturahera muri fiyansa, mwateretanye gute, Imana yabahuje ite? Reka wenda tubanze dusome ijambo ry'Imana iminota mike itwinjiza muri iyo gahunda y'ubuhamya bwacu butoroshye. Reka tubivugeho akanya gato, kuko ntabwo ari ibintu turi butinde, ko gahunda ntabwo ari ukubwiriza, ariko turagira ngo tubwire abantu yuko Imana ntabwo yanga abantu bayo, iradukunda ndetse kuruta abandi bose badukunda. Turasoma rero mu gitabo cy'Abaheburayo ibice 12 duhereye ku murongo wa 5. Haranditse ngo, kandi mwibagiwe kwa guhugura kubabwira nk'abana ngo, mwana wanjye ntugasuzugure igihano Uwiteka ahana, kandi ntugisare nagucyaha, kuko Uwiteka akunze ari we ahana,
kandi akubita ibiboko abo yemera bose ko ari abana be Imana ishimwe. Aya magambo rero impamvu nshatse kuyavugaho ndagira ngo mbwire abantu badukurikiranye batekereza ko ibibazo bafite ahari uko Imana yabanze, ntabwo Imana yigeze ibanga irabakunda cyane, ahubwo ibintu byose yaba ibibazo urimo cyangwa ibigeragezo ibyo ubona byakuyobeye ntuzinubira Imana cyangwa ngo uyishyireho urundi rubanza, nuko byose biri mu mugambi wayo. Nasobanukiwe neza ko abantu Imana ikunda bujyigi bahana ikabahana itabakoye ibyaha bakoze, ahubwo ari ukugira ngo imirimo yayo izerekanirwe kuri bo. Noneho abantu nibabivuga bavuga ati yodisi ntibujyana nanjye ibyangezeho suko nakiraniwe. Abantu nibakomere, abantu nibagira umutima utuje bategereza Imana izabarengera. Rero hari ibintu biba ku muntu nta ruhare yabigezemo ariko Imana ibibizi. Uyu mwanditsi we yaranditse ngo mwana wanjye ntugasuzugure igihano Uwiteka ahana kandi ntuzagushyari nagucyaha. Hari umuntu ibibazo biza agahita avuga ati bujye Imana yanditse agahitamo guparika akagenda akavuga ati nta nubwo inkunda yaranyanze ariko Imana ntabwo ishobora kutwirengagiza. Ibi bibireba kandi ikabiturindiramo kugira ngo tuzavuge gukomera kwayo mu bihe bizaza. Imana rero ni ishimwe, ntabwo ndi buvuge byinshi, rero mfite ingero nyinshi ntakubwiye ukuntu Hana nawe yarize igihe kinini azi ko ari mu rugo atabyara, mukeba wabyara munyega bireba atarakiraniwe, ariko ijambo ryarambwiye ngo rimwe ngo Elukana umugabo we bararyamanye ngo asaminda ngo amaje gusama inda yumva nawe akana kari gukina hehe mu nda, arangije atera ikivuga arabanga imiheto y'intwari iravunitse ngo kandi abari basitaye bo bakenyeranye iki imbaraga. Bivuze ngo hari igihe abo witaga intwari cyangwa bageze mu bihe byiza nawe ubibona wowe umerewe nabi bajya batsikira wowe ugatambuka nawe kakuzamura. Ageze hepfo arabanga Uwiteka arica kandi agakiza ngo ashyira ikuzimu ngo kandi agakurayo. None avuga ikintu kikomeye aravuga ngo aravuga ngo ajya kura umukene mu mukungugu ngo akamushyira hejuru ngo umutinda akamukura ku cyavu ngo yarangiza akabicaza ku ntebe z'icyubahiro bakaraga intebe z'icyubahiro. Imana yacu rero ni ishimwe. Umuntu wese natinyuke amenye yuko nubwo bimeze gutya nubwo afite ibibazo niyikomeze ku Mana kandi Imana ntago izamukuriza amaho izamurengera. Imana rero ibahe umugisha twagira ngo wenda tukomeze abantu bashobora kuba bari batentebutse bavuga ngo byaracitse Imana yaraturetse yaradutaye oya nimuhumure Imana izabarengera. Imana ishimwe cyane. Hanyuma urakoze cyane ku cyigisho cyiza utanze, ndagiye ko ari benshi gikomeje. Dukomeje n'ubuhamya narimbabajije mu kanya uburyo Imana yabahuje, inzira byanyuzemo byatangiye gute? Yego, njye nari nsanzwe muzi nawanze ariko bisanzwe utavuga ngo nziranye n'umuntu ko twateraniraga ku mudugudu umwe twese twari abarokore n'ubundi kuva kera, ariko haje kubamo ikintu cyaduhuje cyane, hajemo ikintu cy'ikibazo. Njye nari umukozi w'umurenge sako hanyuma wenyine ari umukristo usanzwe udafite n'akazi araza kubyivugira simbimuvugira. Hanyuma rero ngira ikibazo, urabona yo dusenga Imana iravuga iza kumbwira amakuru yuko imbere yanjye hari ugufungwa, ariko ko nari nkiri umwana mu gakiza ntago nabyitayeho, nashingiye ku bindi numvishe mbere byiza, ibyo mba meze nk'umuntu ubitesheje agaciro. Yari atarasohora ariko y'ibyiza. Noneho ndibaza niba hajemo gereza ibyiza bizangeraho bite, nibwira ko uwo muntu yavangiwe ariko yari ari mu mwuka. Ubwo rero kubera kutabiha agaciro ngo mfate igihe mbisengere byansohoyeho ndafungwa. Noneho maje gufungwa ndi muri gereza, uyu amakuru aza kumugeraho ko bamfunze atekereza ko nawe yari afite mesaje yanjye y'ibyo yabonaga yari yarabonye mu iyerekwa. Bimutera rero ikibazo, aravuga ati ubu se ndabigenza nte, umuntu w'abandi sinamubwiriye igihe none bimusohoyeho. Urumva yahise agira ikibazo. Nawe niyo mesaje yari afite yari ijyanye n'iyo n'ubundi. Rashe, tubwire byari bimeze gute? Mesaje yari ufite? Njyewe nari narabibonyeho menya amakuru yuko azafungwa,
hanyuma sinahita mbimubwira biza rero kumubaho ndakeka ko byahise bimusohoraho nari nabimubwira hanyuma rero numva ngize ikibazo cy'uko ntabimubwiye nibwo byageze igihe mutumaho yaratashye yaravuye muri gereza noneho kugira ngo mwisobanureho habeho no kumusaba imbabazi nuko araje rero musaba imbabazi naho byahereye tumenyana dutangira kumenyana noneho ahita afatiraho no mu buryo bwo gusenga kuko ngiye iwacu habaga icyumba cy'amasengesho ko dukundana gutyo ariko ntago byari urukundo byari ukumenyana gusa mu buryo bw'imibanire kuko turi abakristo twembi niho byahereye niki cyari cyatumye utamubwirira igihe ubutumwa bwe impamvu twara byatumye ntahita muhutiraho kugira ngo mpite mbimubwira yari umuntu ntahita nisanzuraho ako kanya kuko hari igihe umuntu aterana n'abantu akaba ari n'abantu atahita yisanzuraho cyane ko wenda navuga ngo ni ubwoba bwo guhita mpihuta guhita mvuga ibintu noneho rero ikindi cya kabiri ntabwo nisanzuraga cyane ku bantu bizi njye ntago nari nisi ubwo rero akenshi nahoraga ameze nk'umuntu wipfobya ubundi hari igihe umuntu aba yumva yipfobya nisubiza n'inyuma burya abantu batize ntago baba biyakira cyane mu buryo bw'uko batize nuko njye rero ntago niyakiraga akenshi nabonaga n'umuntu wize n'imyanzuro yanjye nari narihaye numvaga ntashaka umuntu wize ntanamukunda nanamubona kenshi noneho nkagira n'ikibazo cyo kuba aribo baza bakaza banyegera banshaka bashaka ko dukundana ariko kenshi umva ntago nakira abantu bizi nuko rero byagenze kugira ngo tuze guhuza iyo mpamvu yabiteye yuko ntahita mubwira message icyo gihe warayimubwiye yayakiriye gute nyine yampaye imbabazi kuko zari imbabazi namusabaga namusabye imbabazi arazimpa ahita abona ko ari fondasiyo y'uburyo bwo kugira ngo tujye dusengana cyane yuko yari atari umuntu si uwari wagasobanukirwa ariko atangiye kumenya ibintu byo gusenga cyane no kwiyiriza ubusa no kubana n'imana ahita avuga ati aha hantu hari n'icyumba noneho reka mpakorere nanjye ngire derese yo kujya ngiraho nsengera akajya aza rero tugasengana tukabana mu buryo bw'amasengesho imana ikavuga yumva tubana n'imana muri ubwo buryo bwo kubana n'imana urukundo niho rwagiye ruzira mu buryo bwo kugira ngo dukundane ariko kenshi nsubiye inyuma ho gake hari abasore benshi twagiye tuyikorana muri uwo murimo ndetse n'abandi bana b'abakobwa hari harimo n'abadamu n'abantu n'abagabo ariko bakajya banyita Sheri kuko nitwa Rasheri bakajya bavuga ngo Sheri wacu bari hino ukuntu uyu ni Sheri wacu uyu ni Sheri wacu hagati aho kumbwira ngo ni Sheri wacu nibwo bya we yarabivugaga urumva hari hari undi mwuka cyangwa hari izindi mbaraga zakomeje kuzamo z'urukundo atangira kumva hari ibindi bizamukiramo ariko njyewe numvaga ari nk'ibisanzwe kunyita Sheri numvaga ari ibintu menyereye cyangwa bimenyerewe kunyita gutyo rero numvaga ari bisanzwe biziramo gutyo rero kuri uko kumenyerana no kwimenyerezanya no gusenga biza guhurizamo n'uko tuza kumera nk'aho noneho umwuka wo kuba urukundo rubaye rwinshi ruzi Sheri ibivamo ikintu primye tubwire urukundo rwanyu rwaje gushiboka gute noneho rurakomera rero ne yababwiye uko byatangiye urumva nari mfite ikibazo cy'uko mvuye muri gereza akazi karahagarara birumvikana nako byarangiye gahagaze hanyuma rero kamaje guhagarara yimba umushomeri ko nagombaga kwishakira akandi kazi gabura no gusenga n'akazi sinako n'akazi nubwo nta uduhembo ugaragara uhari ariko tujya tubiboneramo ibihembo imana nayo ubwayo ntabwo twakorera abantu ngo batwishyure ntidukorere imana itwambure yego ubwo rero naje kubakenera
cyane ko hari abantu bari barantambutse mu byo gusenga numvaga nshaka Imana kuruta uko nari nyizi cyangwa nayishakaga yari nkize mu gihe cyayo nagombaga kukibamo rero agikoresha uko kiri ubwo nakunze kujya iwabo cyane urumva yabanaga na barumuna be babiri habera icyumba cy'amasengesho nta mubyeyi uhari hanyuma ni nawe watuyoboraga nyine birumvikana iyo groupe yarayiyoboraga nkabona hari Imana hari ibyo yavugaga nkabona ko koko ihita ibikora ndavuga ati aha hantu ashobora kuba ari ku musozi w'Imana ubwo rero mpatinda cyane kandi koko nari mfite ishyaka ryo gusenga ubwo rero uko gutinda mpatinda mu bihe byo gusenga hagiye hazamo kubiyumvamo ariko bitari urukundo rwo kuba ngo tuzabane ahubwo buri abantu b'Imana barakundwa ngira ngo namwe murabizi umuntu w'Imana hararakundwa umuntu aba yumva yamugana umuntu aba yumva yamutura ibibazo bye kuko nta nubwo yari ngiye gusurumva n'abagabo barazaga n'abakecuru n'abakobwa bangana nkawe barazaga nyine ubwo rero ndahatinda cyane bituma nyine nyuma ntangira kubona nta n'ikibazo cye numva noneho umutima uragenda ufunguka gutekereza ko yambera n'umugore numva nta n'ikibazo kibirimo kuko buriya hari ibintu abantu benshi bagenderaho barambagiza bagenderaho bakunda njye kubona umuntu w'Imana afite n'ubuhamya bwiza noneho numvaga bibaye kuba ko nifuza urugo ruzampesha amahoro nkabona nta handi nzakura amahoro hatari kuri uyu mugore nshingiye ku buhamya bwe bw'ukuntu yitwara imbuto afite n'agakiza afite uburyo afasha abantu akanabahugura atu uyu muntu ntagize ikindi nitayeho ndumva bigenda biza binzamo gucyo rero naho byaturutse ariko byaturutse mu nzira ndende haciye nk'imyaka ibiri niba tubana gucyo ntabwo bivuga nivugira sheri nk'uko n'abandi babivuga aratwayikuyeho numva nta kibazo ariko biza kugeraho ndebye imico n'imyifatire mbona n'indakemwe ubuhamya bwe bwagukuruye ukumva ko yavamo umuntu ufite indangagaciro za kuba ku rugo rugakomera ndetse bikagukurura kugeza ubwo wumva mwakubakana buriya rero iyo umuntu avuze ukuri umwakira uko ukamukundira ukuri yakoresheje madamu wanjye uyu tubana buragira ikibazo cy'uko abana n'agakoko na virusi y'agakoko gatera sida hanyuma rero ni ibintu yavuze akiri umukobwa wenda araza kubibwirira aho byaturutse ariko icyo cyarantushaga se ni kubera icyo umwana w'umukobwa afata risque nk'iyi yo kwishyira ku karubanda ku bw'iki kintu noneho numva ngize ikibazo ariko sinabikomeza mu mutima ariko ndavuga ngo uko kuri akoresheje numva ni ukuri kudasanzwe ntabwo ari ibintu yigeze ahisha benshi urabizi bahura n'icyo kibazo ahubwo bakarushaho kubyijandikamo ngo bonone benshi agahishamo kubibika cyane atifuza ko byamenyekana hari n'ababyinjirana mu rugo bazi ko babifite bataranabibwiye n'uwo bazabana ariko uyu we rwose yarabivugaga mu buhamya akabivuga mu giterane akabivuga ku rusengero mu maguru uko umwuka w'Imana umusabye ko yagira icyo abwiraho abantu akabivuga nta kibazo ikigeretseho akanashima Imana ko ibimurindiyemo ndavuga ngo rero iki kintu nacyo ni cyiza wenda si cyo ngenderwaho cyane kirenze ibindi byose ariko urumva ni ikintu gisaba ubutwari ni ikintu kidashobora umuntu uwo ari we wese uricaye uratekereza ubona bizashoboka ubwo ni urukundo gusa ya ni urukundo ni urukundo kubera ko ntawarunteyemo nta n'uwigeze abintegeka nawe ubwe yabanje kujya birwanya ati ibyo bintu rero ndabona bitanakunda kama n'impamvu kandi koko zarafatikaga ariko kuko hari ibintu rero Imana yibwira twebwe atari ko tubyibwira
noneho muri uko kuntu Imana yibwira ibintu ishaka n'ubugi zabinyuzamo n'umuntu utabyumvaga akabasha kubyumva kuko mvuze ngo ni imbaraga zanjye zanteye gukomeza gukunda uyu muntu ngo numve umugambi nzawusohoza naba mbeshye ariko nanavuze ko Imana yari yabanje kubimbwira nacyo naba mbeshye ahubwo naje gusobanukirwa nyuma ko Imana yari ikirimo ariko byarabaye nibwo naje kumenya ko hari umugambi w'Imana wo kuduhuza gucya kugira ngo tuzabane ariko mu gihe byabaga numvaga ari njyewe n'umutima nama wanjye nitaye ku majwi y'abandi cyangwa n'abangira inama numva ngiye icyo cyemezo ndagikomeje byaturutse mu maraga mutima yawe nikorashe byaturutse he izo mbaraga wazikuye ariko na mbere kutubwira ko izo mbaraga zo kugitanga ubwo buhamya bumeze gutyo bukomeye bugora benshi cyane bundi byagenze ute kugira ngo uwandure ubundi imitekerereze y'Imana itandukanye n'iyacu twebwe abana b'abantu yewe imikurire yanjye ntabwo ari imikurire yari ishimishije ku bwanjye ariko kubw'umugambi w'Imana yanyujije mu ishuri kugira ngo nige hanyuma habeho kwiga n'amasomo y'ubukene n'ibibazo byinshi byo kubupfubye ubundi njyewe ndiho mfite papa gusa yewe nyine mfite ikibazo cy'uko mama ntawe uhari yapfuye papa we akaba ahari ariko kubw'ubupfubyi nagize bwatumye nyine ibibazo byinshi binzaho amakuba menshi anzaho mbese nugarizwa n'ibibazo guhera icyo gihe habayeho ngombwa ko dutwarwa na famiye dukurwa mu rugo kubera ko data ntiyari ahari papa ntabwo yari ahari ngo abe yagira ububasha bwo kuturera ngo tube turi kurerwa n'umubyeyi ayo mahirwe ntitwayagize hanyuma rero tuza kujya ku mubatu baradutwara muri famiye twari abana batatu musaza wacu umwe yarahasigaye kuko ubuzima bwari bumajije kuba bubi twabanje kuharirirwa n'imyaka nk'ibiri ubwo igihe kiragera bakiturira baturira tuharererwa mu rugo iwacu turererwa na n'umusaza wacu ariwe mukuru ariko musaza wacu adufata nabi aturera nabi bikomeye cyane agurisha ibintu mu rugo mbese n'imyaka yari iri mu rugo arayigurisha twari tukiri batoya ubundi ni njye mukuru kuri barumuna banjye mfite barumuna banjye twari turi bato rero ubwo rero habayeho ko famiye yari idutwara kuko yabonaga tugeze mu buzima bubi ubuzima bwo bw'imvunja mu buzima bw'inda mu buzima bukakaye cyane inzara mbese twinjira mu buzima bukomeye ariko hagati aho baza kudutwara turagenda musaza wacu aba ariho asigara tugezeyo rero turerwa nk'abana batangira kuturera nk'abana batwereka isura nziza y'ububyeyi ariko igihe kiragera nuko abana abakobwa babaga mu rugo abana bose basa naho barererwaga muri urwo rugo bose bamera nk'abashatse twebwe tumera nk'aho tuhasigaye turi batatu ubundi twarererwaga kwa Shangazi ubwo rero dusa naho tuhasigaye turi batatu kimwe n'abandi bakozi wenda basa naho bakora imirimo yo mu rugo nko kuragira nko gukora imirimo yo mu rugo ubwo rero igihe cyarageze kugira ngo ngere ku ngingo y'ikibazo cyari gihari cyo kuba naranduye igihe cyarageze barumuna banjye bamwe bamera nk'aho babigabanyije mu bakobwa barererwaga babo barabigabanya abakobwa babo aribo babyara banjye barabatwara ubwo rero ngiye usigara mu rugo kuko ari njye wari uzi akazi nkora imirimo myinshi mbese imeze nk'iy'uburetwa nkora akazi kenshi mu buryo bw'uburetwa naseye imbetezi nkajya mfite imbetezi z'amajerekani ageze mu icumi yaranarengaga kuko bari bafite
intoki nyinshi baringaga ubwo nkagerageza no kuba nakora imirimo nkavomera ubwo kandi ibyo bitoki nabyo narabivomeraga nkavoma nk'amajerekani nk'icumi yo kugira ngo benge bafungure ako kazi nkagakora n'ingufu nyinshi n'imvune nyinshi ndavunika mu buryo bukomeye cyane byagezeho binkurira no kuba icyo gihe na no kuba narindi mu ishuri binkurira kuva mu ishuri kubera akazi kenshi kuko naranagakoraga nkakukira inka mu buryo bwo kugira ngo bakambwira ngo ni nkukira inka kandi mvome n'amazi ibyo bintu nkanahirira inka ibyo bintu uko mbikora uko bikaba bitategetswe no kubyuka njya kwiga kandi nkabikora mu gitondo biba ngombwa yuko ibyo bintu ntazabishobora nabo ubwabo baravuga bati n'ubundi ugenda wakerewe kuko najyaga ku ishuri nkerewe bakanankubita ugasanga bimbereye bibi cyane no kwiga simfati ubwo rero binkurizamo kuva mu ishuri nigaga mu wa gatanu primaire mva mu ishuri gutyo ubwo rero mpita nakira ubuzima bwo kubaho nkora mu rugo akazi ko mu rugo barumuna banjye bakiri aho batari bashaka nabo bakobwa batari bashaka hari imirimo myinshi nakoraga urumva akenshi baraniraraga abo bakobwa aribo bakuru mu rugo hari igihe bigiraga mu buriri bakaryama imirimo igaharirwa njyewe nkakora imirimo y'imvune ku buryo hari n'imvune njya ngira ariko akenshi naravuze ngo si uko aribo babikoraga njya mvuga ngo impamvu babikoze bari kugira ngo nijye hari mfate kuko hari igihe unyura mu ishuri cyangwa ukanyura mu kigeragezo ariko Imana igira ngo iguteganyirije ejo hazaza hari igihe njya mvuga ngo si uko nta n'ubwo nabarenganya ariko kandi hari n'igihe Imana igira ngo ikwigishe ubwo rero naranabababariye kubw'ibyo bakoze natanze imbabazi iyo ntaza kubabarira nari kuba mfite ikibazo kinini kuko nakomeje no kujyayo hagati aho rero habayeho ngombwa ko abo bana ko twabana guko igihe cyarageze barabigabanya nk'uko mbivuze nk'uko uko barabigabanya barabajyana aba ari jyewe usigara mu rugo umusaza aza gupfa w'urwo rugo ariko babigabanyije umusaza yari yapfuye ariwe umugabo wa Shangazi wanjye amajije gupfa abahungu umwe uyu wabaga i Kigali arataha kuko babonaga atakwiye kuba wenyine umukecuru abe wenyine baramwohereza yari umuhungu usa naho hari ikirara kuko yakundaga kunywa inzoga cyane agasinda kaba ari agira n'ingeso nyinshi zitandukanye zimeze nk'aho hari n'ubusambanyi kuko byaragaragaraga n'ubusambanyi yarabukoraga kuko nawe muryango urabizi ko yabukoraga ugasanga ameze nk'ikirara bahitamo rero kumwohereza ngo natahe abane n'umukecuru bamwohereje haciyeho iminsi mikeya ni nawe wanteye icyo kibazo kuko uko twabanaga nari nkiri umwana mutoya ntago byari mfite santima zo kuko namwakira nk'umuntu w'umwunzi hari n'igihe ubureba umuntu kuko wenda uvuga uti ni umuntu wanjye icyokora rangaje yuko namubonaga yari umuntu nkunze nk'umwana mu rugo nkumva ndamukunze kuko nabonaga ari umuntu usa naho ari umuvandimwe hari igihe urugero arangaje yuko ukunze umuntu ariko nanone utagambiriye ngo utumva wahita uhubukiraho kumva wahita uryamana nawe cyangwa ngo wumve mw'abana hari ukuntu yari umuntu wo mu muryango ni uko ubundi byari bimeze iki kuko kenshi yaranankubitaga akankubitira amakosa yari mukuru cyane afite uburebure cyane atari umuntu napfa kuvuga ngo ni umuntu natinyuka ambereye nk'umubyeyi nanjye yaranyahaga akanyaha nk'umwana mu rugo ubwo rero igihe cyarageze umukecuru mu rugo ari umuntu w'umunyamasengesho yakundaga kujya mu masengesho akajya gusenga ubwo rero igihe kimwe afata igihe gahunda ajya mu masengesho sigarana n'umusore mu rugo uwo muhungu kuko yari na yaranakuze nta n'ubwo ari umuntu wahita avuga ngo arashaka yari umuntu ukuze akuriye mu rugo iwabo ubona nta na gahunda afite yo guhita ashaka ako kanya
ubwo rero dusigarana nawe dusigaranye nsigaranye nawe ni njye genyine wari uri muri iyo nzu kuko akenshi mukecuru yakundaga gukora gahunda y'amasengesho ariko akasiga mu rugo ansize mu rugo rero nibwo umusore abakozi bo muri urwo rugo bajyaga babaga bari mu yandi mazu yo hanze ubwo umusore aje aza yasinze ariko nubwo yazaga yasinze ibyo sinabaga nabimukekera ko yagira ingeso zo kumfata ku ngufu cyangwa kungirira nabi kuko numvaga ari nka papa wanjye sinibukaga n'iby'ububyara nabonaga ari nk'umubyeyi aje rero aza none hafite ikindi kintu yatekereje cyangwa wende yari amaze iminsi agitekereza arangije ndamukingurira kuko byari ngombwa ko nkingura akajya no gukama cyo kwari yinikirizaga kifasha kini yakinikiza inka ubwo yafatanyaga n'undi mukozi wo hanze ubwo ngewe agarutse ku avuye kwinikiza inka araza atereka amata arangije araza ati nta kundi ahita aza mu cyumba kuko nge nari nasinziriye urumva ntago yava kwinikiza nkireba kuko yakundaga kuza nijoro arangije ahita amfata ku ngufu usinziriye aho yaraje bisa naho nikanze kumwumva ko ari we kumuvugisha tuvugana amagambo wageze murangaye mu buryo bwo kumuvugisha muvugisha najye mu cyahani suzanywe n'iki hano ansobanura ko nta kibazo biteye kuza kwicara nta kibazo yantwaye ariko ibyo byahindukiye aho kuvugana nawe amagambo menshi ntayo ubwo urumva ko yahise akora icyo gukora uko nahise nkuraho n'ikibazo cyo gukomereka bukeye mu gitondo nahise bigaragaza ko nakomeretse ariko sinahita mbimubwira we hashize iminsi ibiri numva ari bw'igikomere gikaze aba aribwo mubwira nyibimubwira yahise ashaka uburyo bwo kugira ngo ahita ajya kunshakira ibinini mu buryo bwo kurengera ya mirimo najyaga nkora mu rugo batibaza impamvu noneho ntari gukora arengera niko sa kugira ngo aze kuritwikira bitaza kugaragara ubwo ufite imyaka ingahe nari ndi mu myaka 16 ubwo nkeka ko rwose icyo gihe bikiba byari mu mwaka wa 2001 twari mu mwaka wa 2001 nibwo byabaye amaje kunzanira imiti narayinyweye nkimara kuyinywa byamaje nk'ibyoroha birakira noneho nsubira mu kazi ariko n'ubundi nari merewe nabi ubwo igihe kiragera byahise bizanamo n'inda nahise nanasama kuko ntabwo igihe cyabayeho cyo kongera ngo tunongere wenda ngo nongere yongere kumforosa nongere kubyemera nongere kubonana nawe byabaye rimwe ahita ansama n'inda kuko nkeka ko no mu gihe cy'uburumbu cyangwa bya bindi bavuga ngo amaregire njye nari nyamazemo nteguye icyo gihe nari narayagiyemo muri uwo mwaka wa 2000 kuko kubw'imiruho nabonye naratinze kubijyamo ubwo rero igihe cyarageze rero inde isa naho igihe cyayo kigeze cyo kuvamo ariko njye ivamo ntabizi ntabwo ari uzi ko wasamye ntabwo nari mbizi nabimenye haciyeho ukwezi kumwe nibwo nibajije ngo ariko uko bajya bavuga kuko ntabwo nagiraga uburenganzira bwo kuganira n'abandi bana b'abakobwa ngo nisanzure nanjye nganire menye n'amakuru nubwo twigaga ari byo wenda ntabwo igihe cyanjye nari ndimo ntekereza ko hari igihe ntanabyigaga ngo nabifate kubera ibibazo byinshi ubwo rero haciyeho ukwezi kumwe mbona ko nshobora kuba narasitamye ndabikeka haciyeho ukundi nsa naho nabwo mbiketse ndavuga ukundi mbona kwikubisemo ariko kwari kutari kwagera neza nibwo nakomeje kubijuriraho cyane mbitekerezaho ubundi ni ikihe kibazo ubundi mfite ikihe kibazo ariko hagati aho nari narabibwiye umukecuru
narabimubwiye none akaza mu murego wo kundushya no kungerageza no mbese no kuntoteza ukora akazi kenshi k'imvure noneho nubwo mba nyekanyeka kiyo nda yavanywemo n'imirimo myinshi kuko nageze no kwa muganga ikivamo bambwira ko ari ikibazo cy'imirimo myinshi ngo ngabanye akazi ariko yari itaranavamo bampa ibinini byo kuyifasha kugira ngo igarukemo ariko biranga ivamo ubwo rero igihe cyarageze ikivamo ntabwo nahise mera ko kumenya ko nanduye ntabwo bari bagupimye nta kintu ntabwo bapimye ku kibazo cy'amaraso bapimye ibijyanye n'impamvu y'ikibazo nahise ngira cyo kuva ihita ivamo rero nuko byagenze ariko hagati aho ngaho ntabwo nahise mera ko kubimenya ahubwo nabakajije kundushya no kunkorera ibintu byitwa kuntoteza no kunkorera ibintu bimeze nk'agatunambwe no nkora akazi k'ingufu kugira ngo hari mbese bimare agahinda k'ibintu k'ibintu bimbayeho hagati aho hariho niho n'ikibazo cyo kuba ntitwa umukobwa nitwaga umuntu w'ikirara hari wasambanaga wi indaya mbese nari narahindutse mbese ndiho izina ribi ariko hagati aho nkeka ko ari bwo bwa mbere nari nkoze ibintu nk'ibyo ngezweho n'ikintu nk'icyo cyo kuryamana n'umugabo nibwo byari bimbayeho ariko hagati aho bimaje kubaho gutyo umukecuru yarangerageje nawe urabyumva ndatotezwa umuryango urahaguruka utwibazaho cyane ngo tubateje ikibazo mu muryango yuko dutangiye gutwara amada ubwo n'abandi bazayatwara bose n'abakobwa batuvuga uko twese tuzabatwara amada batuvuga ukundi kuntu nyine baturemera ibintu bikomeye nabo batangira kubatwerera ko bashobora kuzazitwara mbese bigeze aho ngaho bakora nanjye niga uburyo nzahava kuko nabonaga ndushye ngeze aho kumva ndushye cyane hagati aho nta n'imyambaro nagiraga mu buryo bwo kunyambika baradutotezaga ntibatwambike ngo ubone ko batwambitse baduhaye imyenda nambaraga imyenda y'imikuburano iturutse abo bakobwa bakihaba nambaraga imyenda hari ukuntu abantu bambara imyenda bakayishyira nk'ahantu munsi ya matora nkayifura mu buryo bwo kwiyambika kugira ngo nambare ku bundi bakaba bampa uburenganzira ngo ninjye kugera ku matanura ukajya kwikorera amatafari rimwe na rimwe bakabimparamo uburenganzira niyewe ni naho nabatirijwe mu buryo aho ngaho niho nabatirijwe mu murokore mbatijwe ni nabwo mbatijwe icyo gihe nakoreye imyenda ndabyibuka nyikorera mu matafari nambara agapira nari nakuye munsi ya matora imajije kubatizwa icyo gihe ndabyibuka naratashye bimbera bibi barankubita kuko no kubatizwa kwanjye narabihishe kuko nigaga ntashaka ko babimenya nahimbaga imitwe ko hari ahandi hantu ngiye wenda nkahimba imitwe ko ndi mu matafari nagiye kwikorera amatafari ubundi nkajya kwiga nakwiga rero icyo gihe byambereye bibi nakwiga kugira ngo batazajya kukumbuza umubatizo ntazabatizwa numvaga ko bazajya kumvangira simbatizwe kuko kandi narasikaga imbetezi mukecuru yarahize ko nindamuka ngo nize nkabatizwa nkazajya kuvuga ko nsika imbetezi ngo ndakagome ngo ndi umugome ngo ndi umusambanyi ngo ngenda kuvoma ngo sintahe mbese yarandemeye intambara mu buryo azabikora ntiyasengaga yarasengaga ari umunyamasengesho ni ikigisho gikomeye urumva ni ibintu bikomeye cyane yari n'umunyamasengesho ariko yambuzaga ibyo akangerageza akaniyiriza ahubwo n'amasengesho akayakora ubwo rero igihe cyarageze hagati aho yo kubatizwa urumva nari n'umukristo ibyo bintu byose byambayeho ndi umukristo igihe cyarageze mpita numva ko ngomba kuhava ntekereza uburyo ngomba kuhava byari bigoye kuzahava ariko naravuze ntigiye kuhava niga uburyo bw'inama y'ukuntu ngiye kuhava mbibwira na barumuna banjye barambwira bati ibyo bintu ntabwo twebwe twagukurikira uzagende wenyine mbiga umuhigo wo kugenda njyenyine
ari ikintu kimwe cyajyaga kiba ku bari barumuna banje ntara ngirwa kuvuga kuko ni ngombwa ngo nacyo nkivuge hari barumuna banje hari ibintu byabajyaga bibabaho ntago na bajyaga bakaraba nanjye ubwanjye sinakarabaga numva nari inkumi y'umwangavu uburyo bwo guhaguruka ngo nanjye ngiruke si twakarabaga twakarabaga baduhaye isabune amazi ninjye wayavomaga nayo yabaga ari ikibazo kugira ngo nyoge nari njye wayavomye isabune bayimuhaga bayintongera uwo munsi bayimpaye mpitamo kuvuga ngo sinzongera gukaraba isabune ahubwo nzaza nkaraba ari uko nabo ubwabo bumvishe ko mfite ikibazo cyo gukaraba nakarabaga ari uko nanutse bantu bicaye impande bakumva ko mfite ikibazo cy'umunuko mfite ikibazo cy'uko nyine inkwiriye gukaraba gihe curaga itavuga ati haguruka ahangaha nta sabune ufite amazi nta hari si wowe uyavoma avuga n'Uwiteka ushimwe ko nonge ngiye muri dushe gukaraba kuko hari aho banageraga nkabona ndabagerageje nabifatiye imyanzuro kubera yuko kubingeragerezamo bavuga ngo mbaramarire isabune ikindi ndi ku rutoto rwo gutukwa kandi ari ngivoma ubwo rero bakavuga bati ujye ukorera na barumuna wayo mazu yavome niba ari uguhinga uhinge niba ari ukubagara ibishyimbo bikore ibintu byose ujye ubikora kuko uri gukorera barumuna bawe ni wowe ushinzwe kubakorera bakarya cyokora nkagirirwa amahirwe barumuna bajye bo ntibabavuge barumuna wanjye ntawe bavugaga niwe bikoreraga gusa ntibambaraga nta myenda bagiraga ko kurya bararyaga nta kibazo cyari gihari cyo kurya urutoto ntabwo barugiraga keretse nge keretse umuntu wanjye umwe wagiraga ikibazo cy'uko nawe bamugerageza cyokora hari igihe umuntu aba adahuza amaraso n'abantu sinzi cyari kiri yari ku Imana buriya hari ikintu yari igamije murumuna wanjye umwe nibwo twagiraga tucya nkazana amazi kubera gutinda kuba karabya bakambwira ngo nimbanuka hari umugezi witwaga Kanyinya uri hepfo yaho twabaga hepfo muri Mbandazi hagati ya Mbandazi na Kabuga hakurya hari umugezi bambwiraga ngo mbamanureho ngo ngiye kubakuba kandi koko nkamanuka nkajya kubakuba umucanga ndetse n'intuza n'igitiritiri nkabakuba ngo mva mbavaneyo nabakubye kubera umwanda kuko hari ukuntu bageraga amaga kandi atari uko amaga akagera aha atari uko babuze isabune amazi ahari ariko amaga akagera ubwo rero igihe cyarageze ngarutse gakeya duhita twimitamo kuhava ngirirwa amahirwe umukecuru abaye adahari nabifatiyemo imyanzuro nanafuze niteguye numva ko ndi bugende ubwo umukecuru yari yagiye mpitamigumvuye ubwo gufura nkitegura umukecuru arangije aza nabwo ngo bakoze inama nk'umuryango yuko twari butwirukane apanze kugenda n'abashaka kubiruka nanjye buri buke nkagenda iyi arangije aje nshatse mbitekerejeho kuza kubimubwira ko ngiye ndi bugende bana bo bari banze ninge wari uri bugende genyine kuko nabonaga imiruho ndimo itari buzakunda nta buzima mpafitiye sinambaye mbese ubuzima bwose burahagarara nta mwidagaro ngo nisanzure mbibone cyokora wenda kumfunga gutyo byagize umugisha kuko sinigeze mbu kirara ngo mbe ikintu kimeze nkaho nk'inzererezi mbe umwasa mwa ku musozi ibyo nabyo byarandinze ariko nanone natekerezaga ko ubuzima buri ndimo ari ubw'imvune kundushya gusa nta n'umumaro bari kumvuna gusa imvune zigiye kunyica ku buryo utataka ngo urwaye malariya bahitaga bakuhira ibiti by'ikinani bakakuhira imiti ya gaperi n'ubu nabivuga kuko birazwi kuko barabinkoreraga icyo gihe se wari ufite ahantu ho kwerekeza ntaho nari mfite iwacu gusa cyo kurayari inzu muzehe yari ahari noneho we yari yaraje araza mu rugo agira undi mugore ahita ashaka undi mugore nari ngiye rero meze nk'uwiyahuye kuko ntaho kuko muzehe nawe nta cyizere nari mufitiye kuko yari umusaza utari mwiza nawe agira ingeso mbi
zo kutwicisha inzara ukaba warya ikintu wakirya uyu munsi ejo akaba yakwicisha inzara akaguha ibiryo bimwe gusa bikarangira nk'amezi atatu ari ibiryo bimwe uri kurya nk'urugero nk'ibijumba ukabirya umezi atatu agashira ukirya ibijumba ubwo buzima ukabubamo kandi n'umugore akabimuha umugore rero yari yabyimanaga bihari iyi afite n'amafaranga yari afite amafaranga si yari umukene yari umuntu ufite amafaranga cyane yoroye amahene yoroye inka guse umuntu nk'uwo yabakenye ntabwo yari abakiye ntabwo yari akenye hagataho rero turangije tura ndategura ndasinda mu mukecuru abara yateguye n'umuryango ko tugomba kwava umuryango uraza baratubwira bati ariko umuryango we ntiwaje umukecuru niwe wabatumye umukecuru atubwira ati nta kundi mwana banjye nabakundaga mugende ambwira cyane cyane noneho ashimangira njyewe ubundi si yajyaga nshima numva arashimye aravuga ati we mukangamije rwose umva nagukundaga wankoreraga imirimo mu rugo mwana wanjye sinakwangaga ugende neza kuko nakugiriraga urukundo wankoreraga iturimo twinshi hari ibyo wakoraga abandi bakobwa batakoraga abana banjye batigeze bankorera ariko mwana wanjye noneho genda barambwira baboherezaga he batwoherezaga kwa papa ni nko kuvuga ati musange so niko batubwiraga ati kuko niko banzuye abana banjye niko banzuye abahungu banjye niko banzuye ngo mugende ndavuga nti bihuje nuko umutima wanjye w'icyo wifuzaga imana ishimwe ko bitanturutseho ahubwo bibaturutseho nibwo yampaye itike y'amafaranga 500 gutegera urumva yari make cyane mfata imiti kumwe n'abandi bana batatu urumva nyine itike ntiyari nahagije guturuka ikabuga uza muri Bugesera urumva ntabwo yari ahagije amafaranga nk'ayo ndaza rero tugeze ino nibwo haciyeho nk'imyaka nk'ibiri nkomeza kwisengera Imana no kubana n'Imana nkomeza kwiyiriza ubusa nza guhura n'ikibazo cy'uko hajeho icyuririza iki cy'umutezi cyaraje ge sinabimenya ndakirwara sinakimenya sinabimenya mba ndababara bigeze aho umutezi urarenga haza ibibyimba inyuma sinagira uwo mbibwira mbura uwo kubibwira ukabibona ugatinya ngezeho numva noneho nabivuga mbibwira umuntu wakagombye kuba yamvuza wenda nibwira ko ari ibintu bya by'ibirwara wenda nanduye cyangwa ba wenda ntago nabimenye ko ari umutezi ubundi ahubwo nakekaga ko banduze njya mu Kinyarwanda bampa imiti ngo nyinywe ndayinywa ariko mbona biranze ahubwo bikiyongera haza n'ibibyimba inyuma kuko byari hasi bizemo n'ibibyimba bikomeye binini kuko ubwo burwayi nabwo ni ubuhamya ku buzima bwanjye igihe cyarageze rero ubwo burwayi kuko nari mburwaye bukabije mpitamo kuvuga ngo ibi bibyimba ndakora iki ndangije njya kwa muganga ahantu namenyeye ko ari uburwayi bw'umutezi ni kwa muganga barambwiye ngo ubu burwayi urwaye iyi ni mburugu bambwiye ko ari umutezi wa mburugu barambwira bati uburwayi urwaye nta nubwo ari ubwo kuvuzwa hano kuri Centre de Sante ahubwo wowe uzajya ku bitaro bikuru turaguha transferi ujye ku bitaro bikuru barayimpa bakiyima ndagiye ntekereza uburyo ndi naho ndi bunyure kuko sinari mbisobanukiwe urumva nibwo nari ngeze muri Bugesera n'ibintu byo kumenya aho ndi buce sinari mbizi nta nubwo nagize ibitekerezo byo kubaza urumva n'ubujiji bwose mbese ndagize ndagenda ngezeyo sinamenya naho imiryango naho binjirira naho bagira sinamenya ibyo ari byo mbese mera nk'umuntu Imana ipfucagaho sinzi uko byagenze ndangije ndangira ndakubanuka ndataha utivuje nivuje ngeze mu rugo umwanzuro nafashe
hari cyabaye kubwe bubasha bw'Imana iki Imana itekereza ku muntu iki cyaha cyambayeho nange nagize ugitoto cy'icyaha ubwo nta muntu ubaho utagira igitoto cy'icyaha ariko giye cyaranyisha gituma niyiriza ubusa gituma nkora nibature zangiye nyine nihana ubu no buhamya bwo kubwira umuntu wese ufite mbese bwo kubwira umuntu ubika icyaha mu mutima nange cyaranjengereje icyaha burya ni kibi kirambuna nyiririza ubusa nyirarira amajoro mbese icyaha cyanga kuvaho ntacyaturiye mu rugamba kuko mu rugamba rw'abantu kuko nibyo Imana yari ikeneye nari nkiri muto ntakwiriye guhita mvugira imbere ikintu nk'icyo nkiri muto ubwo rero igihe cyarageze biba ngombwa ko abantu bamera nk'aho babonye ibimenyetso ariko sine byari nabyo icyo gihe wari utaramenya ko hari indwara ufite kubonyeka ko urumva njyewe indwara nayimenye bibiri kane nibwo namenye ko nanduye ibimenyetso byatangiye kugaragara ikimenyetso gikomeye ni icyo ngicyo ikindi ntacyo kuko ubwo burwayi nta n'ubwo bwari bwo ibyo icyo kimenyetso haje ibimenyetso ariko nta n'ubwo cyari cyo kuko byari bifite na barumuna banjye utuntu tw'udushishikara barumuna banjye nabo bari babufite ubushishikara barumuna banjye babifite ariko twa utuntu tw'uduheri ndadusesha na barumuna banjye bakabigira ariko bibi ntandaro yo kugira ngo Imana igaragaze cyangwa uburyo bwo kugira ngo nanjye mbohoke menye ikibazo mfite niyi ntandaro yavuye hagataho rero no kugira ngo n'abandi bose urumva ikintu cyari cyarabereye iyo hari uburyo amakuru bashakaga bari barayakuruye bumva ko icyo kintu cyabaye hanyuma rero aje kumenyekanira aho iwacu bakajya babimbaza ngiye nkabihisha nari ndi umurokore nsenga ndi no muri korali icyo kintu mbana nacyo igihe rero kiragira barabimbaza babimbaza nkabihakana bakubaza niba wara narasambanye nkabihakana nkumva sinshaka kubivuga kuko kubera kutiyakira ngo mpite mvuga ikibazo nkiri na muto nkumva mbese ndabangamiwe kuvuga ikibazo ariko nkumva nacyo sindi bukibike nkumva byarananiye kubika cyangwa no kugira ngo mbigaragare hagati yose wa mubyara wawe wari ubizi ko yanduye ntago nari mbizi n'abandi ntabyo bari bazi nabo ntago bari babizi hagataho rero byabaye ngombwa ko kuri utwo tubazo nari ngize bahita babikeka baravuga bati ibi bintu kuko tubana n'uyu muntu amakuru akaba yaramenyekanye dukurura amakuru iyo yabaga natubwira amakuru neza ngo arambura atubwira araduhisha ariko dore afite utubazo tw'uduheri kiriya kibazo afite cy'uduheri ashobora kuba yaranduye kandi uwo musore ngo yaba yararyamanye nawe ashobora kuba yaranduye reka aka kantu tuhere ko tukazamukiremo tumubwira azajya kwipimisha barambwiye abantu twasenganaga tunaririmbana barambwira bati uzajye kwipimisha sinajuriye nta n'ikibazo numvishe ngize ndabitegura ko nzajya kwipimisha naraje nzi Nyamata ni hano Nyamata nipimishirije nkimara kwipimisha mbona ko nanduye ikintu Imana yankoreye kimwe Imana yahise impa amahoro mu mutima mbese nabaye nk'umuntu ako kanya nabaye nk'umuntu woronsetseho uruhu mbese numva ibintu byo kwiyakira bishatse kumera nk'aho binaniye mera nk'ucanganyukiwe ako kanya ariko ntekereza ukuntu naba nanduye hariho abantu babikora bakabigira ingeso bakabigira nk'umwuga ariko ntibandure ngewe n'ikintu kimbayeho rimwe numva mbaye nk'ucanganyukiwe ndavuga nti si ikintu cyangwa ni ukundi kuntu uriya seni mbese numva mbaye nk'umuntu kuba ikintu kimbayeho rimwe numva si byashoboka ariko ngeze aho ndavuga ngo uyu muhungu bavuga ko ari ikirara umuntu baryamanaga nawe hari uwo bajyaga bavuga mbizi neza ko yanduye kandi bakavuga ko ari nk'umugore we yari yaramugize umugore ibi bintu biriho bishobora kuba ari ibyanjye
yari nk'umugore we ni nk'ishoreke bahorana barahoranaga unabizi awe uwo nguwo turbanabizi ko yanduye ariko umuhungu we ntabwo yipimishaga ndangije ndavuga ngo birashoboka ko uyu muhungu yaba ari yaranyandushe ndangije ndataha ntaha mbwira Imana mva imyanzuro nihaye mu buryo bwo kugira ngo ntazanashaka mpita mfata ibyemezo mu mutima ndavuga ngo ubu ngiye gukizwa ikindi niho Imana senga Imana kandi Imana uzabimfashemo uko mpiguko nkajya mbibwira Imana nari ndi mu muhanda ngenda mpiga umuhigo ko ntazongera kuryamana n'uvuga ngo ndasambana ahubwo mpize umuhigo wo kubana n'Imana no gusenga ikindi kandi ntawe nzanduza utaranduye niyo yaba yaranduye sinzashaka ikindi yaba atarwaye ntawe nzanduza ubu mfashe gahunda yo gukizwa niwe n'Imana tukwiye kubana neza ariko kandi Imana urabizi neza nabwiraga nari meze nk'usenga senga Imana ninginga Imana ndangije ndavuga nti nta yindi umwanzuro ngomba kwiha keretse gufata ibyemezo mu mutima ubundi nkavuga ubu ngiye gukizwa niho Imana nta kindi ariko nagifataga nk'umuntu kuko naravugaga ngo ntawe nteze kwanduza ntawe ntago nteze kubyara ngiye gufata icyemezo sinzabyara uyu mwana nta mwana nteze uwo nari nakagombye kuba narabyaye yavuyemo ubu nta mwana nzabyara sizanashaka ubu nicyo cyemezo mfashe kuko nubundi nimbyara nari mfite impungenge ziteye gutya kubyarira muri virusi numvaga bitazakunda ngo mbyariremo numvaga iyo ntimba yo kubona umwana yaranduye iyo ntimba yo kumureba ikibazo afite nkumva sinzayikira iyo ntimba nkumva sinyishaka n'umwana mbaza ngo ibi bibazo wanteye icyo kintu kimbamo ikindi kwanduza undi muntu numvaga nta n'undi muntu wantereta ngo ibintu bizajyemo mu ngutwe ngo numve namukunda ngo nabyakira ikindi cya kabiri kumva ko namushaka yabona ibimenyetso akampaga mbese nkumva ibintu byose ni kondisiyo ikindi numvaga buriya nari narihayemo kondisiyo no gushaka umuhungu wize numvaga bitarimo sinizi mbese amakode yari yarabaye menshi numva narihaye ibyemezo bikomeye kandi bikakaye byose biragizaga Imana nkumva sindimo kubikora hanyuma ugeze mu rugo hari umuntu wabibwiye hari umuntu wabiganirije icyo gihe rero naratashye ngeze mu rugo nibyo ndi kuvuga ngira ngo ngereho ngeze mu rugo ubundi nahise mfata icyemezo cyo kwihana ubundi nari naririnze kwihana ngo mbyature mbivugire imbere mu ruhame mfata icyemezo cyo kuzihana narihannye mbivugira imbere y'abantu bose ariko sinavuga ko nanduye ariko ku muri uko kutabivuga ntabwo byambujije kubibwira abantu bose ntabwo byambujije guhita ntanga ubuhamya umusore undambagije noneho nkagira ikibazo kimwe cyo gukundwa n'abantu bizi icyo gihe byahereye ko maze inkundana n'aba bakajya bashaka ku nari mfite n'inshuti hagataho ngaho ariko inshuti yanjye cyo ubimenya n'undi rufite mfite inshuti yanjye yankundaga ari umuhungu wize w'umunyeshuri kubera urukundo rwishi yankundaga ngiye ntanabyakira kubera ubuzima bubi nari narimo ko nabaga no kuwo musaza nawo si bwari bwiza sinabyakiraga kuwo muzaza nawe yaradutotezaga umuhungu nahise nihutira guhita mwandikira ibarwa kuko kera twandikaga amabarwa nawe urabyumva mpita mwandikira ibarwa kuko nanduye ntiyabyakiriye ahubwo urukundo rwarakajije cyane izo ngorane mpura nazo ntabwo yaketse ko namubeshyaga ahubwo yaravuze ngo iki kintu unkoreye ni ubuhamya bukomeye ntabwo abantu bose bagira iki kintu ahubwo dufatireho numva ibintu byo gufatiraho nanjye simukundira nshingiye kuri cya cyemezo nihaye ahubwo ndamubwira nti ahubwo ndagusengera Imana ihindura ingamba hagataho rero narasengaga nayifashe ingamba zo gusenga
musengera Imana Imana inyemerera kumubohora mu mutima nawe ngo abyakire ajye mu zindi nshuti akunda abandi cyokora nanjye mufasha akambwira ati mfasha gushaka inshuti cyokora nanjye mbimufashamo nkajya musengera ntishaka indi nshuti cyokora bigeraho bimushiramo Imana irankundira ako nawe byaramugoye kuko yagerageje n'andi ma n'izindi ngamba nyinshi zo kugira ngo nanjye amfate ku turyamane byibuza ntere ninda icyo kintu gituma mfatisha kugira ngo byo bintu by'ibitekerezo bimvemo ariko biranga ubwo nubuhamya ndi kuvuga kuko byari birebire yifuje ko yaguterinda kugira ngo mwe mwabane twakomeza abizi kurwa yese ariko birangije biranga Imana iramfasha imunkuraho gutyo kuko nge nari narafashe ibyemezo byo gukizwa hagataho rero igihe cyarageze nkajya ntanga ubuhamya nkajya mvuga ubuhamya nkabuvugira mu iteraniro ubuhamya nkabuvuga abo twabashije guhura benshi nababwiye ubuhamya bw'uko nanduye hagataho rero uyu nawe yaraza ubuhamya bwanjye kuko nawe yagerageje no kugira ngo akina bumenya yagerageje no kugira ngo duhuze tuse guhura n'abazasha mbese abantu bose bamenya guhamya bwanjye bari bafite icyifuzo cyo kubana nanjye bahise bagira icyifuzo bajyaga bahita bagira icyifuzo cyo kugira ngo duhure mbaho ubuhamya imbona nkubone atari ibintu babwiwe n'abantu bakumva nawe rero arashishikara mu buryo bwo kugira ngo anyegere ambaze ubuhamya yaje ashaka ko muganira neza ukamubona noneho mubwire neza ibyo bintu koko ibyo bintu ko ibyo bintu bavuga ari ukuri mubwira byose pe nta kintu na kimwe nahishe kuko ikintu cyose narakivuze yivuga uko kiri arabizi narabimubwiye hagataho rero kugira ngo bamenye ubuhamya bwanjye ndabibabwira kuko ngarutse kuri ako kantu k'ubwo burwayi nari nsushe naho nkataye naratashye nyimara kwihana nagiye kwa dogiteri nagiye ku baganga mwumva ukuntu iby'Imana itekereza kuri twe uburwayi Imana yarabukoko irabihanagura bya bibyimba mbese yinjiyemo irabyibagira cya muganga washyizeho umuti mbese nta n'umuti nanyweye Imana yaramvuye ndakira indwara nyaturi mbese mvuga ishimwe ry'Imana mu iteraniro mvu umugambi w'Imana kuri jyewe naravuze ngo umugambi w'Imana Imana yanjye iby'Imana yankore ni bikomeye gusa yahise inkiza ubwo burwayi bwo burakira nanagiye kwa dogiteri sinongeye gusubira kwa muganga mperuka y'icyo gihe binyobera nkataha nibwo mperukayo sinigeze nsubirayo iby'Imana yankoreye rero birakomeye n'icyo ngicyo kiri mu mubare w'ikintu Imana yankoreye hanyuma yatubwiye ikintu yakugejeje igitekerezo nyuma yo kumva ubuhamya bwawe bukamukora akumva ntibisanzwe ariko wari warihaye nawe intego y'uko utagomba kubaka utagomba wabyakira ibitakuhaye icyifuzo ibi bintu rero byaje mu buryo nanjye ubwanjye ibintu by'abasore namwe hari igihe mwaba mubizi byaje mu buryo bukomeye yaje afite rangaje kunkunda nanjye ubundi umuntu ashaka kugukundura nabibona hari rangaje akwereka hari ibintu by'ibimenyetsa guha bitandukanye na bya bindi banyitaga sheri cyane nawe akanyereka ibimenyetso by'urukundo hari ukuntu ashyiraho n'ibimenyetso by'urukundo hagashaka no kumfasha muri ubwo buzima ndimo ariko si uko nta wenda hari n'abandi batamfasha wenda mu buterankunga ariko nkababona rangaje yabo ntago babifite kuntekereza niyo bana yigira ngiye nkayikata hari igihe ukata rezo y'ibyo umuntu atekereza biciye mu nzira y'ubuhamya ugahita ukata urwo rukundo kandi uri kumureba yuko ashobora kuba urukundo rushaka kuza uyu rero namwerekaga rangaje y'ibyintu ntekereza namukata nkabona byaranze ubuhamya nabuvuga namubwira nti ibyo bintu uvuga utekereza si bijyamo nkabona nawe ntibikunda kuko hari n'ukuntu namugerageza nkamubwira nti nkamufeka cyane ute naramufekaga cyane noneho nshinyiye ukari muto buriya ndamurusha imyaka
namufeka nkamugani ibintu wowe ntekerezaho nibyahura namufeka ganere murusha imyaka 6 noneho ngiye rero namufeka nkamugani wowe uri umwana mwana nivyo nyibintu mbwira nako bihura muri uko gusenga nkamufeka umva naramusuzuguraga rero nguye nkanabimubwira nivyo bintu mbwira ntago bihura cyane umwana kuri nje ikindi cyakabi ngiye ibyemezo mfite nta nubwo byahura n'ibyawe yabazi abarwanyi narabanze wowe ni wowe nzakunda wowe urigereka igisasu ikindi ubundamutse ncupiye nkagira ibibazo by'ibyuririza bikanyura waba urukundo rwawe rukomeje abenshi kenshi nababwiraga ayo magambo bagahita bacikeneye ariko yurwo biranga harakomeza ruragurumana uyo fatiraho mbona byaranze mbona narugo mbona ntabyumva mbona biranze uko nige niki cyatumaga akubwira ibintu nk'ibyo ngibyo ntuce cyangwa utekereza ko akubishya buri gihe oya ntabwo natekerezaga ko mbeshya ngenda biza amayeri y'abakobwa ndayazi ubwo yagize umwaka agahura n'umufata ku ngufu ariko njye ibyo nabiciyemo n'ubwenge bwanjye nabikoze mbishaka ibintu byo gutereta nari mbizi cyane n'amayeri yo gutereta nuko batandukanye uburyo gufata ni iki hari igihe umuntu abivuganye ukabona ko ari icyuka cyo ku munwa nawe wamusomye yahita atesha n'ubwo mbwira gutya ariko ibyo uri kuvuga nawe ntabwo ubonaga ari kukugerageza ngo arebe kurimo gusa ya nabonaga nyine ibyemezo afite wenda ari ukuri kuko byarumvikanaga ntabwo yari kuba yaranze nabo bahuje ikibazo ngo anyemere ndi muzima urumva bwo rwose ni ikintu kiri skandari n'abantu tunabanye koko bakigize ikintu kiremereye ariko nyuma yo kubimbwira undi rega hari ikintu bita kuba mu mugambi w'Imana ubwo rero ntabwo ari ibintu nari kwirwa ntindaho kunumve wenda ko ari ibibazo birebire nubwo abantu babifataga nk'ibikomeye kandi byari bikomeye ntabwo ariko ari ibintu ngiye nigeze nk'intera ndende cyane ngo numve ko bitazagera ngo bishoboke hari ibintu nigeze kuvuga Imana iba yibwira ibyo bintu rero nta n'ikintu wakora ngo ubihindure byanga bikunda umuntu ashobora kukubwira ari na siriyasi ukabifata wowe ukabitesha agaciro ukanga ukensista kuko n'ubundi mu buzima busanzwe sinarinzi nta nubwo najyaga ninginga rwose nkubwiye icyifuzo cyanjye nkumva ntituri kumwe n'ubu kandi ndakureka mba numva nyine bitajyamo ariko we narakomeje ndategereza nyine mera nk'umuntu utarabivuyemo nkomeza kujya mbimubwiraho gucyo gusa twiganirira numva nta n'ikibazo binteye ariko cyane ko nabonaga ikibazo afite nyine nanjye nabonaga ko atari ikintu yapfa guhita yakira ako kanya muri uko kuntu ugenda ubana n'abantu benshi n'ibyo ugenda wunguka muri sosiyete itandukanye bishobora kuguha uburyo bwo kwitwara ku muntu yenda njye nshobora kuza kukuganiriza ufite ikibazo inabi wanyuka mbasha kuyihangana kuko ikibazo ufite nangire ku cyumba nkagenda buhoro uko ngenda nkuganiriza ngenda nkugeza aho nshaka naho byaye nuko byaye hanyuma wari ufite inshuti ko biri kose ari umusore ufite urungano rwawe hari n'ukuntu mugenda muganira uti uriya runaka naramushimye iyo babwiraga ko wakunze rashiri babyakira ntabwo nigeze mfata igihe cyo kubibwira abantu ahubwo nkimara gukizwa Imana yantegetse gutandukana n'inshuti mfite abo twakundanaga twaba twarize mu bigo bimwe abo twagiye tumenyana mu buryo bw'akazi abo bose nkafata igihe nkababwira ati rero bya bindi nitaga urukundo rwari uburyarya ntiburya ntago nagukundaga nyine nagukundaga kubw'impamvu none rero tubyihorora narakijijwe ndi mu wundi murongo ibyo rero byatumye abo bombi bahakanira ariko uburyo ninjiye mu rukundo rw'uyu nanjye ntabwo mbuzi neza ngo nkubwire ngo bwari ubu kubera ko n'ubundi kimara kumbwira gutandukana n'izo nshuti yari yampaye kondisiyo yo kutagira undi muntu mfa gukunda gucya gusa imera nk'aho ishaka ko nzabanza kuyibaza ati noneho nakunda se nciguka nakunze nta nabiyibajije ntabwo bajije rero nta n'abantu nigeze mbibwira ngo nkundana na Rashe kuko bose bari bazi ko
ari muri wa muryo wo gusenga no kuvuga Imana twanajyanaga mu ivuga butumwa ahantu hatandukanye tukabwiriza tugasengera abantu tukitahira ari ibyo bagira ngo nyine ni umurimo turimo gusa nta bindi mu muryango noneho kubiri kose umuryango bigeraho kabere ku mugeni mugategura n'ubukwe batyakiriye gute niba bari bamuzi yabari bamuzi mama wanjye namukunda cyane yahagera akamufata nyine nk'umukobwa we ariko ntabyo yarazi ntabwo nigeze mubwira ko ari umusheri wanjye cyangwa umuntu dutegura kuzabana ubwo rero ni ukuvuga ngo yazaga nk'uko n'abandi baza baje kudusura baje se ngo dusengere mu rugo twajyaga tugira igihe mumva nifuje gutumira abantu bakaza tugasengera mu rugo mumva nifuje kuba natumira abantu ngo baze dusangire ko nyuma nageze aho mbona kandi kazi nifuza ko abantu dukorana muri groupe bajya baza mu rugo ko mu rugo badakijijwe twavugira Imana cyane wenda nabo bazageraho bahinduke ubwo rero ntago bigeze bamenya ko dushobora kuba dukundana hanyuma rero bitewe n'intego y'icyo washakaga kumenya ibihe bya fiancée byanjye nawe urumva byari mu ibanga kandi none ntago byatugejeje ku musozo wayo ngo dushakane dukoze mariage abantu bataha ubukwe n'ibindi nk'ibyo byabaye ngombwa ko nyine muri uko gukomeza kumenyerana tuza kugwa mu cyaha turasambana ubwo ntabwo nabangwa ni ukwishyingira bara kwishyingira bibanziriza gusambana cyane iyo bitabibanjirije ariko nta cyaha cyo kwishyingira tuzi no mu mategeko y'Imana cyaha ni ugusambana ubwo rero birangira tubanye muri ubwo buryo tudakoze iyo mariage aha bwakiriye gutunonho urumva bose bari bazi ko muri inshuti zisanzwe musenga no babona mugiye kubana mu ibanga batabizi babyakiriye gute ya ntago bigeze babyakira neza byaragoranye cyane urumva twabanje kubonana tubonana twese turi abakozi b'Imana tubonana ku rusengero iwacu ndi umukandida wo mu badiyakoni nendaga kuzaba umudiyakoni mfata igihe nkabwiriza abantu ijambo ry'Imana hari umukuru w'abanyamasengesho muri zone biba ngombwa nyine ko tuguye muri icyo cyaha ikindi ariko cyane cyatumaga ntahita ngiye mbohoka kubivuga na kandi kazi nari mfite nari mfite akazi mu muryango w'ivugabutumwa urumva nari naguye mu cyaha ni ibintu byagombaga kumenyekana akazi nka gatakaza urumva ugomba kubanza kurwana no kugira ngo ugire ibintu urinda ariko hagataho ntabwo umutima wigeze unyemerera gukora mbohotse nakomeje kujya njya ku rusengero ariko numva ndi nk'umupfu numva nta muntu ndimo nkiyoberanya nkanategura nk'uko abadiyakoni bategura ariko nzi ko mfite ipfunwe korari sinasubira mu marepetisiyo nkajya ngenda nkahita nigira mu bakirisito bagatangira kunyigaho no kuntega imitego genda wigisha abanyagice ati ndava mu materaniro mpita njya mu zindi gahunda mu mbabarire ibintu byose ndabikwepa ariko nkanga kuvuga ariko kubera icyaha kigira imbaraga buri abantu twese dushobora gucumura ariko siko dufata umwanzuro wo kwatura vuba hari umuntu ufite umutima rwose akumva ni nibyo akanawiyoberezanyamo rwose umurimo abantu ntibanabimenye ari umunyabyaha ngereho siko byari bimeze urumva byarangoye nkajya mbikora nshaka kurinda akazi ariko numvishe ko ndi ku rupfu nta buzima mfite ndeba pasiteri ndabimubwira pasiteri arambwira ngo ese ubundi uriya mukobwa muhuje ibisubizo nkati njye bujya ndi muzima subwo nohese ntanda wamuteye nyine ndayi nayo narayimuteye aravuga ati byibura y'ubutarayimuteye muba mwatuye nyine tukabasabira imbabazi mu buyobozi tukabafasha ubuzima bugakomeza niba rero inyuma hari yenda ni ikintu gikomeye kigombera kujya ku karubanda mu itorero bakakimenya ya ndavuga ati ubwo nta kundi nihangana iminsi mike nabwo biranga ndemera njya mu itorero
jewe ndaturawe ntago twari kumwe twari tutarafata no kubana ndabatereka njye mu itorero ngenda byatura ndabirangiza ko nasambanye bantu imbabazi nyine ariko ntegereza igihe urumva nabikoze kwangwa icyaha nyine kimbi ko numvaga kimbangamiye ubwo rero nyuma yo kwatura urumvikana naratashye ariko nkomeza kugira ikibazo mpitamo kubibwira mama kwangwa atazabyumva handi kigenda naratiro mama ibiki n'ibiki n'ibiki byose ndamubwira arangije ati ye narabitekereje ko yari amaze iminsi ambaza ngo ariko arasharabaye ati rasheri naraho bisanzwe ko ntakimubona se ntaraho yewe ariko agatekereza arasheri ko ntakimubona kumba ubwo nyine araho nateguyeho kuba kuko ntago yari kugumana na barumuna bafite icyo kibazo ati ni icyanjye ni umugore wanjye tuzabana nari naramukunze mba nyine mukodeshereje aho kuba ubwo rero ndimubwiye arambwira ati ya ararakara amererwa nabi ibintu biracika mbona uko yamukundaga yari afite ukundi kuntu amukunda ariko ntiyifuzaga ko ari we wakambereye umugore cyambere umubyeyi wese aba yifuza iterambere ry'umwana byibura wenda yari yiteze ko nanjye nzazana undi muntu wize ufite akazi imibereho ikaba myiza yari yiteze ko ndi umuntu usobanutse utakora ikintu cyo kujya gushakana n'umuntu ubana na sida njye ndi muzima nyine nawe umubyeyi uramwumva ikibazo yagize narabyumvishe nta nubwo nabitinzeho nta nubwo mubona arakariye namurakariye kuko ndabizi rwose nanjye umwana wanjye ahisemo inzira mbona itari nagira ikibazo ariko inyuma y'ibyo ndashimira Imana yuko nubwo yandakariye akavuga ibintu byinshi famiye igaterana n'inshuti zacu abakozi b'Imana twakoranaga umurimo abo yishyiraho bose abagerageza uburyo bushoboka ngo babinkuremo ne kubana n'uyu nkuko nkakomeje kubyumva turacyumva ubuhamya bw'uru rugo urugo rwa Niyigena ndetse na Rasheri n'ubuzima butoroshye babanyemo nk'abashakanye twabanje kumva uburyo bakundanye uburyo bahuye mu buryo bukomeye cyane n'abantu bafite ubuhamya bukomeye cyane nubwo bagiye bavuga mu bice bihuta ni burebure mu gihe tuba dufite ntabwo ushobora kuvuga byose ngo birangire ariko turacyari kumwe nabo ni byinshi bagifite byo kutubwira ndetse ni na byinshi bafite byo guhamya banigisha n'abandi bari mu buzima butandukanye hanyuma Niyigena ubukwe bwanyu bwaje kuba nyuma yo kwishyingira byagenze yana nubu ntabwo turakora ubukwe twakoze ubw'umurenge nyine kugira ngo twemererwe gusubira mu itorero ariko niba ari ikintu kimbabaza no kuba ntarakoze ubukwe kuko natashye bwinshi ntwerera bwinshi ndwana ishyaka rya benshi ngo mpaka basohoze ubukwe birangira mbubuze buriya niba ari ibintu nkunda impeta iyo mbona impeta ku rutoki rw'umuntu mpita numva njyewe nibutse ko ntayo mfite kandi kuyiyambika byarananinjya mbona hari abishyingira bakaziyambika mbese ukagira ngo barabukoze ariko si bwabaye ya rero ubwo byarangiye tutabukoze kandi imiryango nyine urumva ntiyari ikinabikunze bari bakiri mu mujinya ariko ubu warashize turashima Imana ko tubanye nabo neza nubwo bari bafashe imyanzuro ikomeye yo kunca mu muryango kavuga ko ntakiri uwabo abuzukuru batabashaka no gupfa sinzagereyo ariko ubu ngerayo tugasabana tukishimana Imana yarabikoze si nabo gusa n'abitorero n'inshuti muri rusange zari zatuvuyeho ziraduterana tuba twenyine ariko turashima Imana yo kutadutaye yakomeje kubana natwe itugarura mu murongo mwiza ubu turashima Imana yego shuti za Freemax TV ka iki giganiro cyangwa se ubuhamya tubusubikira ngari ko mbashishikariza kuzakurikira n'igice cyakabiri ariko mbere kwenda dusoza hari n'umuntu ushobora kugukenera numvise ko muri abakozi b'Imana mufite n'amavuta kakina kukuganiriza ndetse kubazana byinshi kuri ubu buhamya mwatanze mwatanga nka nimero yanyu yego nimero ni 0 7 2 51 45 81 81 hari n'indi ya Tigo ariyo nayo dukoresha kuri WhatsApp ni 0 7 2 8 53 72 88 urakoze cyane ndabashimiye mwese mwabanye natwe kandi nkomeza kubashishikariza gukurikira ibiganiro tubategurira kuri ya Freemax TV munakora subscribe mwari kumwe Inangabo Jean Pasteur.